ngambona ngayibisha naje cyaka umuhongo uri ya muturanye ke zipimisha se hashika hahe ndi suki ga nta kimara kimuhongo kibaho kabagashwanye kabagapanaro nta ruzingo rw'umuhongo rubaho nikirema kizongo simbako Yes, uburero twatembereye ahantu bita mu ngororero ahantu muzi nko mu gatega ahani mu murenge wuhe haryara wahindiro aha none rero duhuye n'umukecuru w'umustari umukecuru usobanutse twagira ngo tuganire nawe mbere yuko tuganira arabanza twibwire umukecuru tubwire izina ryawe nitwa mureka tete ntuye muri gacyamo umudugudu wa rugarambe hanyuma ari karunyinyi wavukiye he Ikiramuruzi yahe ego ndumutoka mbare none se waje ushaka iki anga ko numva waraturutse kure cyane ngambona ngaye ngambona ngaye ibisha naje cyaka umuhongo uri ya muturanye hanyuma se ubwo wabashije kumubona ye baba we naramubonye tubyaranye abana 9 ninzi tu banze turiye naraze kujisha aho bise 9 rwanda umuhungu wa musanzi naha uvuyikira mu ruzi sindi umutoka mbare hagikira mu ruzi nimukaye karere gatsibo urayizi gatsibo ndayizi handi bavuga ngo akira mu ruzi mbandiyo kabarorerwa gitimana rwimashanyagatare aho yondirimo ninde wayihimbye bakani Sebu tibi wabonye umuntu wapfuye nkamwereka ifoto yawe nagume hari amafaranga yawe ayacungira umutekano imodoka yo nakibaza irakomeza hanyuma rero twikomereze mu kecu umugabo wawe aracyari hose baba we arahari bamwica twagira imana damiye none se nta kandi kana muzabyara ke zipimisha se hashika hahe Si wabyara se sindi kubona ukiri muto ego ndi suki ga mwanjanye bari barimo banyoshya rata ngo nguki zirimo koko ngo inye zirimo inta tuwi wacu nta kimara kimuhongo kibaho kabagashwanye kabagapanaro nta ruzingo rw'umuhongo rubaho nikirema kizongo simbako none se mukecu ko ndi kubona usa naho ukiraga kumibwa ngugura cyakeneye umusore nta bagabo nshaka ubundi umugabo wanjye ni nkawe Yesu urumva iyo umuntu abyaye kabiri gatatu kane gatanu abagabo bashaka nabe none ko nabonye hari agasore uri gushimashima kandi uriya apo uriya ni wane sha uramondra sino uriya ni uwo mu rugo nagize na hari ikindi wari umushaka ubwo se wowe kuri kunshaka reka dukomeze rero noneho hari ukunda uwuhe muhanzi hano mu Rwanda njyewe ngo nkunda iki uwuhe muririmbyi umuhanzi umuhanzi ngo uririmba akaririmboke apo ubwo rero kubera nshaka wabye nyonsu ndebe du n'abandi bacu ukunda akahe karirimbo ngo ukaturirimbire mukecuru wanjye yo akarimbo nkunda wamehiga ya mu giswahili iyo yo badasema badacoka bagambe yo ntuzatinya ibigambo uvuze ikinyarwanda abavuga ko wakize nibareke wikirire abavuga ko wakenye nibareke wikenere badasema badacoka uzi n'igiswahili batasema batacoka bishatse kuvuga iki atakunshokoza nuko angaramba apu wane wanamubonye umuhungu nyamuhungu afite sharijeri na batiri none se mukecu waje hano kumara iki hari ahantu ngusanze yo nese urugo soruye ni urugendo nyine waje kumara iki hari yewe narije kumuvandimwe wanjye yanyubakiye wese uza amafaranga yakikiye nk'ibihumbi 300 unywa agacupa se ufunguye icupa maze ndaguhereza wanyine ubuhe bwoko bw'inzoka ngo ukunda ubuhe bwoko bw'inzoga yewe njya ndumumanyura amazi ariko yewe njya mu rutoki ukunda kagwa
ako naho ngiye ngiye rero ndu muhanzi ngiye kukuririmbira maze ubyine ubundi dusoze apo mwegera yo sha eh banzo mereje Mariam muhereze muhereze ahagasubira hariye tugiye kukuririmbira maze ubyine egera hariye rero urabanza ntubyine nka Cyprian wakuye amakoti eh mwegera yo ivumbira itabatumukira sha ivumbira tumu Yeah, mama, we're going to come back to Spain. Come back to Panama. Go out, Kwaji. Niji supu supu. Muchudile sha. Niji supu supu. Niji sukari majane. Maria we. Maria jane. Jina. Ekiza momo kuyira. Maria we. Watiweka. Se kupe. Amama. Eyo se. Aha. Twagiye. Nige supu supu. Mukecu. Yezi nyamirambo nkwibutse biramunaniye kuri mirongo ine. Twagiye. Urakoze cyane mukecu turagushimiye. Yego. Amafaranga yawe si uyabonye? Ayuko nyongeza. Eh, nayo ngayo. Java ngombwa twakwiyongeza kabiri cyangwa gatatu yashyire ayo menyo yagiye heze nibe ninyinya eh ninyinya